kuwa warankijije mana ndagushimiye kuwa waramuhuye mana ndabigushimiye kuwa warankijije byari bikomeye ntakirenze icyo ntakirenze icyo ushimwe ushimwe Yesu kwagira nyigihango cyamaraso wameneye ku musaraba Yesu twagira nyigihango cyumwe ukomeye cyane Yesu kwagira nyigihango cyamaraso wameneye ku musaraba Yesu twagira nyigihango cyumwe ukomeye cyane kuwa warankijije mana ndagushimiye kuwa waramuhuye mana ndabigushimiye kuwa warankijije byari bikomeye ntakirenze icyo ntakirenze icyo ushimwe ushimwe sanswe kugeza ubwo kwahanye igihango cyamaraso wamene igorogota kugira ngo umuntu mubi nkanjye ucungure yaboneka Yesu Kristo wabaye inshuti idasanzwe kugeza ubwo kwahanye igihango cyamaraso wamene igorogota kugira ngo umuntu mubi nkanjye ucungure kuba warankijije mana ndagushimiye kuba waramuhuye mana ndabigushimiye kuba warankijije byari bikomeye ntakirenze icyo ntakirenze icyo ushimwe ushimwe kuwa warankijije mana ndagushimiye kuwa waramuhuye mana ndabigushimiye kuwa warankijije byari bikomeye ntakirenze icyo ntakirenze icyo ushimwe